Kigali News nk'ibisanzwe mu karere ka Nyanza umwarimu wigishaga ahangaha muri kano karere yakoze amarorerwa ndetse bituma abantu batandukanye bagaruka ku myigishirize ikomeje kuba muri iki gihe nyuma y'uko abarimu bakomeje kugaragaza imyitwarire mibi cyane abantu benshi batandukanye banenga cyane yuko uyu mwarimu wo muri kano karere ka Nyanza aje yunga muryo bagenzi be n'undi bo muri kano karere baherutse gukora kuko uyu mwarimu yafashe umwangavu w'umukobwa umwana utarageza imyaka maze akajya kumushakiraho ibyishimo agakora ishimisha mubiri maze akamusambanya usibye ibyo kandi uyu mukobwa nkuko yari gucuruza isambusa uyu mwarimu nasungo akabazimize bunguri icyakora akabayanze kumwishyura nyuma yuko ibingibi abantu batandukanye babitangaje hari ikintu gikomeye ubuyobozi bwavuzeho ndetse banahumuriza abakomeje guhangayikishwa n'aba barimu bakomeje gukora amahano mu bice bitandukanye mbese n'iki kintu cyateye ubushyuhe ndengakamere uyu mwarimu bigatuma agambirira kwivugana uyu yakabereye umubyeyi ibi ndetse n'ibindi bitandukanye kuri aya makuru bikubiye muri bitwa guteguriye icyo tugusaba nuko hareba munsi aya makuru handitse subscribe cyangwa abone harebe maze ukandeho n'akazogera kahaza ugakande uraba wemeje ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi reka twite gato ubundi tuza tukuvine munsi n'imusinko ibyaye marorerwa yikuzwe n'uyu mwarimu wo mu karere ka Nyanza Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe iyi ni kiganiro yose ukomeje gukurikira iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yisewe hano mu Rwanda ababimenye imbere bakoze ikimenyetso cy'urukundo maze badutera inkunga icyakora nawe wabikora maze ugashimangira kuzahorana natwe mu karere ka Nyanza Ishyano ryongeye kwacikira umurizo nyuma y'uko umwarimu usanzwe wigisha mu ishuri ryitwa Nyanza TSS yakoze ishyano ibintu byaje gutuma abantu batandukanye bakira ubwoba uyu mwarimu bivugwa yuko ugukekwaho ko yasambanyije umwangavu utarageza imyaka yo gukure uyu mwangavu ngo akaba yari gucuruza amasambusa icyakora ngo uyu mwarimu mbere yuko amusambanya ngo akaba yarabanje kugira inzara ikomeye maze aya masambusa y'umwana akayarya yamara kuyarya ngo akanga kumwishyura ahubwo akaza kwihemba ibyishimo aho uyu mwana yanze kurya indimi maze agahita agaragaza yuko yahohotewe n'uyu muyobozi ibyatumye uyu muyobozi atabwa muri yombi kugira ngo ajye gukurwaho iperereza hamenyekane ukuri kw'ibi ngibi ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza nabwo bwatangaje yuko uyu mwarimu koko wigishaga mu ishuri ry'imyuga rya Nyanza riherereye mu murenge wa Kigoma yatawe muri yombi aho ari gukorwaho iperereza kuba yarasambanyije uyu mwana w'umukobwa utari wuzuza imyaka y'ubukure ndetse akamurira amasambusa maze akanga kuyamwishyura uyu mwarimu usanzwe wigisha muri Nyanza TSS bivugwa yuko mu cyumweru gishize yacyanye iwe abangafu babiri abasanzwe bacururiza muri iyi santere atuyemo cyane yuko iyi santere yegereye ikigo uyu mwarimu akoreramo umwe rero muri aba bakobwa ngo uyu mwarimu yaramushimye amaze kumushima agambirira kumusigarana biza no kumukundira ngo baza kurarana uretse ibi rero ngo uyu mwarimu ngo yari afite inzara idasanzwe ngo cyane yuko ngo yabanje kurya aya masambusa bacuruzaga abizeza ko ari bubishyure umwe akaza gutaha undi agasigara ngo ari kwishyuza bikaza kurangira ari we biyishyuye nk'uko ibi biri gukekwa kuri uyu mwarimu ko yaba yarabikoze ariko ngo icyababaje aba bakobwa ngo nuko uyu mwarimu yariye amasambusa yarangiza akanga no kubishyura nyuma y'uko ibingibi bitangajwe twifuje kumenya icyo ubuyobozi bwa butangaza kuri aya makuru maze tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Erasme uyu muyobozi nawe adaciye ku ruhande atangariza itangazamakuru ko koko aya makuru ari impamo kuri umwarimu amaze gutabwa muri yombi aho ngo inzego z'ubutabera zahise zitangira iperereza ryo kureba niba koko yarasambanyije uyu mwana utari wuzuza imyaka y'ubukure umuyobozi kandi ubwo yaganiraga n'itangazamakuru yagarutse kuri byinshi cyane byakomeje kuvugwa n'abaturage aho uyu muyobozi n'ubundi yatangaje agira ati ni ibintu bikiri mu iperereza
bivuga yuko yatwaye abana babiri basanzwe bacururiza mu santere yegeranye n'ikigo akoreraho yamara kubatwara akabarira amasambusa maze yamara kubarira amasambusa ngo uyu akaza gusigarana umwe mu rugo iwe bagezeyo rero bikavugwa yuko uyu mwana umwe yasigaranye ngo yaje kumurarana amaze kumurarana rero abo bana ngo bakaba barahise batanga amakuru kumwe yaba yasambanyijwe ntabwo abo bana biga ahubwo bacuruza hafi aho ngaho muri centre rero inzego z'umutekano zatangiye iperereza kugira ngo hamenyekane ukuri mpamo ku byerekeye ibishinjwa uyu murezi nazinda kandi yakomeje avuga yuko mu minsi iri imbere iperereza niramuka rirangiye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu rusagaragaza ibyavuye muri iperereza uyu muyobozi kandi yongeye kwibutsa abarimu abasaba kuba ababyeyi ndetse no kuba abarezi beza gukomeza kubera abana bose ababyeyi ngo kuko buri munyeshuri iyo abonye umwarimu abagize yuko yahita anamubera umubyeyi ibi rero umuyobozi yasabye abarimu cyangwa se ababarezi yabibukije yuko badakwiye kurangwa n'imico mibi ndetse ngo ibiho bishoboka bakwiye kugabanya irari ngo kuko bitumvikana ukuntu umuntu kubonamo umubyeyi wowe wahita umubonamo umuntu w'umusambane cyangwa se umuntu wo kujya kuryamana nawe kuri ubu uyu mwarimu wakoze aya marorerwa agarukwaho bitandukanye n'abaturage basanzwe baturanye haba n'aba bakobwa cyangwa se n'iyi santere bakoreramo na cyane yuko bazi aba bakobwa uko ari babiri ndetse bakanamenya uyu mwarimu bavuga yuko mu busanzwe uyu mwarimu yafatwaga nk'inyangamugayo ngo bikaba ari nayo mpamvu aba bakobwa bamugiriye icyizere maze bakemera kujya iwe mu rugo umwe akaza kwasiga mugenzi we ibyatumye uyu mwarimu bikekwa yuko yaba yarisaidiye maze agakoresha imishamubiri kuri uyu basigaranye icyakora nubwo ibi ngibi bigikekwa nta n'uwakwemeza yuko uyu mwarimu koko yabikoze icyakora kandi abantu batandukanye bakaba bakomeza kwemeza yuko ibizava mu iperereza ari byo bizagaragaza ukuri mpamo nk'uko n'umuyobozi w'aka karere yaje kubigarukaho uyu mwarimu wakoze iri shyano cyangwa se aya mahano afungiye kuri sitasiyo ya ribu ya Busasamana ni mu gihe iperereza rigikomeje kugira ngo hamenyekane niba koko uyu mwarimu yaba yarinyesebuye cyangwa se yarafashe ku ngufu uyu mwana w'umukobwa akamukorera ishimisha mubiri batigeze babyumvikanaho iyi ni Kigali niyo ukomeje gukurikira iri ni ryo shakira urukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda turagusaba ko wadutera inkunga uyu munsi ukareba munsi ya kino kiganiro handitse subscribe cyangwa sabone uraza kureba maze ukandeho n'akazogera kahaza ugakande uraba wemeje ko by'iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi turabifuriza ko mwahaha kandi mukaronka.